Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko tubateguriye filime zagiye zikundwa hano mu Rwanda nka Gira Amata, Intare y'Ingore ndetse n'Inzira y'Umusaraba, Amazing Film Production yongeye kugutegurira filime y'akataraboneka yitwa Urw'Ibanga. Ni filime ivuga ku mugabo w'umukire witwa Kamarade, ufite urugo rwiza ndetse n'umugore mwiza. Gusa ikibazo gihari, ntabonera umwanya umugore we kubera akazi kenshi. Reka nze mpite mbikoherereza. Nongeremo iki? Ntacyo, reka nze mbikore. Yes sir. Wow. Ese umugore wa Kamarade arakomeza kubyihanganira? Kugira ngo ugende yivanze hano. Ku rundi ruhande, Emile ni murumuna wa Kamarade, amwishyura kaminuza ndetse icyo ashaka cyose arakimuha. Gusa umugore wa Kamarade atangiye kumukunda. Urabona ibintu ukoze? No, ntabwo ayo makosa nayakora. Eme, please. Sinshobora, please, no. Oya, ntabwo ibintu nabikora, please. Wanyumvishije, Emi? Ayiwe, Emile birangiye atsinzwe, yemeye kuryamana n'umugore wa mukuru we. Kuramo n'ipantaro. Ese murumuna wa Grace kamenye ko aryamana na Emile, arabivuga? Uca inyuma mukuru wawe, nk'uwo mukuru wawe waje agasanga mwahuje urugwiro. Kandi umaze kwigira inshyanutsi. Wapfuye yarihuse. Ese Kamarade we namenye yuko murumuna we asigaye aryamana n'umugore we, bizagenda biti? Ntuzacikwe n'iyi filime. Ni kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwa 9 kuri channel yitwa Kamarade Films. Twayipininze muri comment, gerayo ukore subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu kuyireba. Urw'Ibanga. Ndebera muri iyi mifuka, nuyibura nawe usanga nayo mujye mucumuze rero ko nta telefone mfite. Byinshi bimaze kongera ahangaha. Nahaguruka urebe no muri mifuka nyuma ko utaba yicariye. Haguruka sigera vuba vuba. Nzagukunda, sinzakureka. Genda ushakase mu byumba harimo. Yewe, nta telefone ifite yikirirwa yigora, mama niwe uyifite. Jya mu cyumba urebe. Ndi mu bihe bikomeye, sinzatatira igihango twagiranye. Nzagukunda, sinzakureka kugeza ku mwuka wa nyuma. Ndi mu bihe bigoye, sinzatatira igihango twagiranye. Ani, reka nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Nzagukunda. Nushaka wikuremo kiriya kiginga ngo gicuruze inkwi n'ikirwa cyotsa runonko, niba ari n'ibiki, sinzi ukuntu babyita, hariya mu giturage cy'iwabo. Enda, enda. Ndi mu bihe bigoye. Wivane muri ya muginga. Sinzatatira igihango. Kuko nta kintu yakumarira na kimwe. Nzagukunda, sinzakureka. Byajya byari ufite telefone. Kugeza ku mwuka. Ani, wari ufite telefone? Niba koko yavuganye n'abantu. Ndi mu bihe bigoye, sinzatatira igihango. Izina rya Kamarade. Bakunzi b'Inzira y'Umusaruro, bashushijeho murere hose, mwamashije kubona ko ibintu byatangiye kuba byahindura isura. Mwamashije kubona ko ahangaho bita Isimbi ibintu bitoroshye. Mwamashije kubona ko ahangaho bita Isimbi kumenyera guhinga ari ibintu bigoye cyane. Ese noneho Isimbi ari bwaze kuba yakora iki? Isimbi ari bwaze kuba yabigenza gute? Ese Isimbi ko tubonye ko ahangaha ibintu byamushenze, ko turi kubona ko ahangaha ibintu byo guhinga byamunaniye ndetse atigeze anabikoraho na rimwe, biraza kuba byagenda gute? Ko ahangaha muri kubona ko ibintu. byoroshye. Kandi muri kubona ko ahangaho bita Isimbi ibintu bitamworoheye. Muri kubona ko bita Isimbi ubuzima agiye kubamo atigeze abamo, ndetse ubuzima agiye kubamo ari ubuzima bugoye cyane. Ese nawe bizagenda gute? Mbere yuko dukomeza, nagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi, umugire inama kugira ngo akomeze kuba yakomeza kwihangana, ndetse akomeze kuba yanamba ku mwana we kugira ngo atazabasha kuba yamutanga. Ese noneho bizagenda gute? Kanga muri kubona yuko ahangaho bita Anita bamajije kuba bamwaka telefone, ndetse bamajije no kuba bamenya buri kimwe cyose, bamenye ko yari ari kuvugana na Emile. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga aho bita Emile asize asezeranyije Anita, akamubwira ati: "Ndaza kuba nagukura hano, ngiye kuba nakubwira ibintu uwo bita Emile agiye kuba yakora, ngiye kuba nakubwira ibintu Emile agiye kuba yakora, kandi ndabizi ko nawe ari bwaze kuba watunguka cyane, kandi ndabizi ko nawe biri bwaze kuba byagushimisha." Rero niba ugeze aha ngaha bwa mbere, nyaboneka gerageza ukande kuri subscribe, noneho ujye muri comment ubashe kuba wagira ijambo rimwe ubwira Isimbi kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi mukomeze kugenda mukomeza Isimbi, kuko muri kubona ko ibintu Isimbi ari gucamo ari ibintu bitoroshye cyane. Ese ubaye uri Isimbi wakora icyo? Ubaye uri Isimbi wakomera kuba watanga umwana wawe, cyangwa wakomera nawe gukora nk'ibi Isimbi yakoze? Ndagira nawe ujye muri comment utubwire kuko nimba nawe ibintu Isimbi yakoze koko ari byo, cyangwa yarakoze ibintu by'ukwangaha. Ubita Anita bamubwiye ati: "Ibi bintu uri gukora ni ibiki? Uriya muhungu ni Emile, wamwikuyemo ko Emile ntazigera nemera ko mwabana." Ese noneho bizagenda gute, ko turi kubona ko ahangaha ubita Anita ari guca mu bintu bitoroshye, ko turi kubona ko ahangaha Anita ari mu kigeragezo gikomeye cyane? Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Anita bwaze kuba yabigenza gute? Anita bwaze kuba yakora iki, ko tubonye ko ahangaha ubita Rugema mubwiye ati: "Ndagira ngo umpereze iyo telefoni, kandi nudashaka kuyimpereza ndaza kuba nayikwaka nabi cyane"? Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Ko ahangaha turi kubona ko ibintu bitoroshye, ko turi kubona ko ahangaha ubita Anita ibintu bitoroshye, ko turi kubona ko ahangaha Anita ibintu byakomeje kuba byamukomera. Ese urukundo rwa Anita? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubyumva kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi ibintu birusheho kuba byagenda neza, kuko ndabizi yuko ari benshi mwasiganye amatsiko, ndetse mwasiganye amatsiko bigiye kuba byagenda. Gusa nagira ngo ko agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari umuntu, ndetse kagiye kuza ari n'uburyohe cyane cyane, yuko navuga yuko ahangaha bita Emile agiye kuza kwihora ahangaha kwa Rugemwa, ndetse agiye kuba yaha Rugemwa isomo rikomeye cyane. Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Rugemwa bwa mbere bamushimuse, ngira ngo ubonye ibintu bamukoreye, ngira ngo ubonye ukuntu bamukubise, ndetse bifuza no kuba bamwica. Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamade bafashe Rugemwa bakamutaba mu itaka, bakamukubita bikomeye cyane, bifuza kumwica. Gusa nagira ngo ko noneho abantu babyishimiye, ndetse mwanabikunze cyane. Nagira ngo ko noneho bigiye kongera kugaruka, noneho Rugemwa bagiye kumufata bakamugira nabi cyane, ndetse bakamubabaza bikomeye cyane. Ndetse ahangaha navuge ko bita Emile afite umupango ukomeye cyane, ndetse afite umupango we wo kuba yakikisha Anita. Ese bigiye kuba byagenda bite, ko twabonye ko ahangaha bita Emile yaje kuba yabwira Anita ati: "Ngiye kuba nagucikisha, ngiye kuba nakora uko nshoboye kose, sinzigera nongera gusinzira ntari kumwe nawe, kuko sinzigera nongera gusinzira nzi yuko uri ahangaha, nzi yuko ibintu bimeze gutya, sinzigira ndyama." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? N'umupango wa Emile uraza kuba wakunda? N'umupango Emile yapanze kuba yaza gucikisha Anita biraza kuba byamukundira? Ese noneho arari bwaze kuba yabikurikirana namara kumenya yuko Anita yamajije kuba yagenda? Noneho arari bwaze kuba yagenza gute, ko arari bwaze kuba yasara? Dore ko mwabonye yuko ahangaha uno muhungu ni are, wagira ngo baramuroze, wagira ngo uno muhungu ni are, wagira ngo ni gatumwa, wagira ngo bamutumye kuzana Anita. Ese noneho bizagenda bite? Kangaha navuge ko Anita ndetse na Emile bagiye kuba bajya kwibanira ahantu kure cyane. Nimba koko ubishyigikiye, kandi nimba koko ubyishimiye yuko Emile ndetse na Anita bacika ahangaha kwa Rugema, ubundi bakajya kwiberaho babaye ahantu kure cyane, ndagira ngo ujye muri comment ukubitemo ama emoji umutima, utwereke yuko nawe ubyishimiye, kandi wishimiye yuko Emile yaza kuba yacikisha Anita, ubundi bakajya kwibanira ahantu kure cyane. Nawe ndagira ngo ujye muri comment rero ubashe kuba watwereka yuko urabigiza kubyishimira, kandi ndagira ngo ujye muri comment utubwire ukuntu uri kubona ino filime zino musaba, ko ndabizi yuko ari benshi mwasigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, ndetse mwasigaye mwibaza muvuga ati: "Noneho biraza kuba byagenda gute? Biraza kuba byarangira gute?" Gusa none ndagira ngo ko ibintu bigiye kuba byaryoha, noneho ibintu bigiye kuba byahindura isura. Mumaje no kubona ko ahangaho ubita Cyusa bakomeje kugenda bamubwira ati: "Uzite kuri uno muryango, kuko niwe usigaye ahangaha, niwe muntu mukuru usigaye ahangaha. Rero turagira ngo uzabiteho, ndetse uzite ku mugore wawe, uzite kuri Iribagiza." Ngira mwese mwumva ko yuko ubu abantu mwe mwiteguye kuba mwabona ubukwe bwa Iribagiza ndetse na Cyusa. Mwese mwumva yuko Iribagiza ndetse na Cyusa bazakora ubukwe mu murenge ndetse no mu rusengero, ari uko Iribagiza yabashije kuba yabyara. Ese noneho bizagenda gute? Bizarangira gute? Ese noneho ahangaha navuga yuko ibintu bigiye kuba byajya, navuga yuko ibintu bigiye kuba byenda usa, navuga yuko hagiye gutangira kuza kugaragaramo udushya twinshi muri ino filime Inzira. Musaba ko ndabizi yuko ari byo benshi mushaka, kandi benshi mushaka yuko Rugemwa ndetse na Nyirantambara bajyanwa muri gereza, ndetse mwifuza yuko Fabiola nawe ibye byajya hanze, ndetse Fabiola nawe yatangira kujya ajyanwa muri gereza. Ese urumva ubaye uri umucamanza, iki kibazo nzaguma nkibabaze mpaka mumbwiye, ubaye uri umucamanza urumva ari ikihe gihano wasabira Rugemwa? Urumva ari ikihe gihano Rugemwa akwiye kuba yahabwa? Ese habaye hari igihano cya burundu Rugemwa akwiye kuba yajya? kugihabwa. Ese wowe ubaye uri umucamanza, urumva Rugema akwiye kuba wamukatira imyaka ingahe? Jya muri comment tubwire, kugira ngo dukomeze kugenda tubona yuko nawe wadukurikiye, kandi dukomeze kugenda tubona yuko nawe wifuza yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza, kuko muri kubona ko Rugemwa nta keza ke, kandi muri kubona ko Rugemwa nta kintu kizima kijya kimuvaho. Ese none bizagenda gute kanga aho bita Isimbi? Ibintu bitoroshye, ko twamajije kubona ko ahangaha bita Isimbi abayeho nabi, ko twamajije kubona ko Isimbi ibintu atigeze akora habe na gato. Ngira ngo amenye ko ahangaha bita Isimbi yagiye guhinga gusa, munaniye ubona yuko ibintu byo guhinga atari ibintu bye. Ese ibi bintu Isimbi azabasha kuba yabishobora? Ibintu Isimbi yishoyemo azabasha kuba yabimenyera? Dore ko twamajije kubona ko guhinga ibi byamunaniye, ndetse akagira akaniyicarira. Ese bizagenda gute Isimbi ibintu yiyemeje, uru rugamba yatangiye rwo kuba yagenda akajya kurera umwana wenyine, azabasha kuba yarutsinda? Mwandagira ngo rero nawe ujye muri comment tugire inama ugira Isimbi, kugira ngo akomeze gukomera kandi akomeze kwihanganira ibyo ari gucamo byose. Ndagira ngo rero nawe ugende muri comment tubashe kuba watubwira, kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi tukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi tunashira amatsiko ibyinshi twibazaga, tugenda dushira amatsiko, ko ndagira ngo ubwire ko agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari umunsi kagiye no kuza ari rurangiza, dore ko navuga ko mwamaje no kubona ko ahangaha bita Are nawe ari gukora ikosa rikomeye cyane. Navuga ko Are ari kumenyera Emile Kamada agakabya cyane. Ngira navuge ko ahangaha bita Emile agiye kuba yatungura Ari cyane, ndetse na Ari bagiye kuba bamuhisemo, Ari bagiye kuba bamukanga, ndetse bakanamutera ubwoba cyane. Ese noneho bizagenda gute? Ndabizi ko aricyo nawe ikintu uri kwibazaho, kandi uri kwibaza uvuga ati: "Ese noneho bizagenda gute, zarangira gute?" Gusa nagira ngo ko noneho agace gagiye kuza noneho kagiye kuza ari umuriro, ndetse kagiye kuza ari rurangiza. Mbabwira ati noneho ahangaha niho ibintu bigiye kuba byaryo ari mbana, kuko warakurikiranye ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndagira ngo ubwire ko noneho ahantu wari umaze igihe kirekire utegereje, ndetse ahantu wari umaze igihe kirekire wifuza kugira ngo ubone, ugiye gutangira kuba Ubaye uri wahabona. umucamanza, ndetse ubaye uri umwavoka, ni ikihe gihano wumva Rugemwa kimukwiye? Ndagira ngo ujye muri comment. Nutabasha kujya muri comment, ukubitemo ama emoji y'umutima, utwereke ko nawe wishimye kandi wishimiye yuko Rugemwa ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse wishimiye yuko Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza, kuko navuga yuko umusaza wa Iribagiza nta mikino. Navuga yuko umusaza wa Iribagiza nta bintu by'imiyaga ari bwaze kuba yashyiramo Rugemwa. Ngira ngo mvise ko mama Iribagiza akimara kwibuka yabwiye musaza wa Iribagiza, yabwiye umuhungu we ati: "Uzambabarire, uzamporere, uzambabarire Rugemwa, ibyo yankoreye byose azabyishyura. Uzambabarire Rugemwa, ubugome bwose yankoreye, ndetse no kuba ndi ikimuga byose, ndagira ngo Rugemwa azabashe kuba yabyishyura." Urumva ko ahangaha rero Rugemwa ibyo biraza kuba byarangira, kandi musaza Iribagiza agiye kuza nta bintu by'imikino. Ese noneho bizagenda gute, ko navuga ko ahangaha n'uwo bita Emile nawe agiye kuba yatungura kwa Rugemwa, ko navuga ko Emile agiye kuba yatunguranya Ntambara, ndetse na Fabiola, ndetse na Are bagiye kuba bagira ubwoba bukomeye cyane? Noneho bigiye kuba byagenda bite? Ngira ngo mbabwire ko ahangaha uwo bita Emile agiye kuba yaza gutabara Anita, kandi Emile agiye kuba yaza kuba yacicisha Anita. Ese uyu mugambi wa Emile wo kuba yacisha Anita uzamukundira? Ndabizi ko nawe aricyo kintu ufite amatsiko, kandi nawe aricyo kintu ukomeje kugenda wibaza. Gusa nagiye ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi ibintu bigiye kuba byageraho biryoshye cyane, dore ko ahangaha navuga ko bita Emile afite umupango ukomeye cyane, ndetse Emile ashaka kuba yacicisha Anita kugira ngo bajye kwibaniraho ahantu kure cyane, ndetse ahantu Nyirantambara ndetse na Are batizigera bamenya cyane, yuko navuga yuko Nyirantambara ndetse na Fabiola bazaba bari muri gereza, ndetse bazaba babayeho mu buzima bubi cyane, bazaba babayeho bari kwicuza, bashaka kugira ngo basabe imbabazi Isimbi, ndetse bifuza no kuba basaba imbabazi Iribagiza ndetse na mama Iribagiza ku byo babakoreye byose. Ese wowe uri ubaye uri Iribagiza, ndetse ubaye ni mama Iribagiza, wakwemera kuba wababarira Rugema, ukamuha imbabazi, ukamubwira ko umubabariye? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi ibintu birusheho kuba byagenda neza muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mwamaze no kubona kangaho bita Isimbi ibintu bitoroshye, ndetse Isimbi abaye mu buzima bubi cyane. Ese Isimbi ko yanze kuba yatanga umwana, akaba yemeye kubaho mu buzima bubi cyane, mu buzima bwo kuba yarya ibiryo atigeze ajyaho na rimwe, ndetse no kuba yajya guhinga, kandi muzi neza ukuntu Isimbi ari umutetsi, muzi neza ukuntu Isimbi yavukiye kwa Rugemwa ameze, ndetse muzi ubuzima bwa Isimbi, ese muri kubona ibintu Isimbi azabishobora? Mu kubona ibintu Isimbi agiye kuba yabamo, agiye kuba yaba amesera abaturage, ndetse no guhinga kugira ngo abone icyatunga umwana we, urumva ibintu bizakunda? Ese noneho bizagenda gute? Isimbi azabasha kuba yababarira Cyusa? Isimbi azaha imbabazi Cyusa? Cyane ko twavuga ko anga Isimbi akomeje kuvuga ati: "Cyusa yarampemukiye, Cyusa yaranyihakanye, Cyusa yanze kuba yamfasha kuba yarera uno mwana." Ese bizagenda bite noneho kangaha ibintu bigiye kuba byajya, ko navuga ko ibintu bigiye kuba byahindura isura, ko muri kubona kangaha ino filime yacu igeze iryoshye cyane? Mwamaze no kubona kangaha uwo bita Iribagiza yari kuvugana na mama we, mama amubwira ati: "Uriya mwana ngo ni Bruno, nsigaye mwanga cyane, kuko iyo mubonye mbona ari amaraso ya Rugemwe." Murumva kangaha mama Iribagiza, kubera uburyo yabayeho ndetse n'uburyo Rugemwe yamuhemukiye, urumva kangaha mama Iribagiza afite ihungabana rikomeye cyane, ku buryo asigaye areba umwana we Bruno yabyaranye na Rugemwa, akabona ari Rugemwa, akabona ari amaraso ya Rugemwa. Urumva kangaha ari ibintu bitoroshye, urumva kangaha ariho ibintu bikomeje kuba byagorana. Ese uri kumva mama Iribagiza wamugira iyihe nama, ko mama Iribagiza akomeje kwanga Bruno, ndetse mama Iribagiza abona Bruno akumva yanamwica? Urumva ahangaha bizagenda gute? Urumva ari iyihe nama wagira mama Iribagiza? kugira ngo ibintu birusheho kuba byajya, cyane yuko uno mwana ngo ni Bruno nta kosa afite. Navuge ko nta kosa na rimwe afite, cyane yuko ari umwana, nta kintu na kimwe azari akaziranenge. Urumva ko ahangaha rero ari kuzira ubusa. Urumva ko ikintu ari kuzira ari ikintu nta kintu azi. Urumva ko ibintu ari kuzira ari ikosa rya Rugemwe ndetse na mama Iribagiza. Urumva ko ahangaha noneho ari ibintu bikomeje kuba byacangana, ndetse rero bikomeje kuba byaryohera. Ndetse noneho bizagenda gute? Rugemwa nageza mu rukiko bizagenda gute? Ndabizi ko nawe afite amatsiko, ndabizi ko nawe aricyo kintu ukomeje kugenda wibazaho cyane. Babwira ati nanga nshujije njye mwabanye kuri mikoro nyita Tiki Blaze. Ndabakunda cyane kandi mboza ku mutima. Ciao ciao. Imineke muragura? Bakunzi ba filimi nyarwanda, nyuma yo kubagezaho filimi nyinshi zitandukanye mwakunze muri benshi nka Tears of Love, My Story, ubu noneho tukuzaniye filimi Nirurangiza yitwa Why Me, Kuki Njye. Ni filimi irimo abasitari batandukanye mwakunze mu mafilimi atandukanye, mwamenye ku mazina nka Fabiola, Intare y'Ingore, Shema cyangwa Gahima mu mafilimi atandukanye, Hanta, Megan n'abandi benshi. Ni filime igaruka ku buzima bw'umusore waba barasigiye imitungo, akaza kwisanga mu rukundo n'umumama w'umuzunguzayi w'abana babiri. Uru rukundo mama w'uyu musore ntabwo arushyigikiye, cyane ko uyu musore aba asanzwe afite umukunzi wundi w'umusinzi kandi umuca inyuma. Ese uru rukundo rurashoboka? Yikurikira urebe imbaraga z'urukundo, urebe se koko uru rukundo rurashoboka, ruzatsinda cyangwa? Ni kuri Hobe TV Show. Ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwe ibyo bigiye kuba byajya ku karubanda. Rugemwe ibyo yanze ko bimenyekana, Rugemwe byihishe imyaka myinshi. Ndagira ngo ko noneho ahangaha byose bigiye kuba byagaragara. Ese noneho Rugemwe bwaze kuba yakora iki? Rugemwe bwaze kuba yahungire ko Rugemwe akamubaho, Rugemwe ko ibyo bigiye kuba byamurangira. Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya ko polisi igiye kuba yabyivangamo. Ese nawe urabyishimiye yuko polisi yivanga mu bintu byo kwa Rugemwa? Nyaboneka nawe tubwire niba koko wishimiye yuko polisi yazanga kwa Rugemwa, ubundi ikajya igakora iperereza, dore ko navuga ko Rugemwa batari bamukoreye iperereza ngo bamenye koko nimba ari we wishe papa Iribagiza, ndetse ibintu byose byabaye nimba kuko abifitemo uruhare. Ntabwo ari bamukoreye iperereza gusa. Nagiye ko noneho ahangaha uwo bita musaza Iribagiza agiye kuba yakohereza abakora iperereza kwa Rugemwe, ubundi bagatangira gukora iperereza kuri Rugemwe, ndetse bakamenya buri kimwe cyose, bakamenya imva n'imvano, ibintu byose aho byatangiriye. Ese noneho Rugemwe ari bwaze kuba yakora iki? Rugemwe ari bwaze kuba yahungire ko tukamashe kubona ko ahangaha Rugemwe agira ubwoba, ndetse Rugemwa akimara kubona ko polisi igiye kuba yatangira kumukurikirana, agiye gushaka uko acika, gusa ntibwaze kuba byamukundira. Urumva ko noneho ahangaha hariho ibintu bigiye kuba byagera. Urumva ko ahangaha hariho ruzingi. Urumva ko ahangaha noneho ibintu bigiye kuba byenzura, cyane yuko benshi mukomeje kubaza muvuga ati: ese Anita ndetse na Emile bazongera kuba bahura? Anita ndetse na Emile bazongera guhura? Dore ko twamaze kubona ko bashaka kuba babatandukanya, kandi bamaze kuba babeshya Anita ati: Emile yarapfuye, Emile ntabwo uzongera kuba wamubona. Mbere yuko tukomeza nkubwira ikigiye kuba cyakurikiraho kugira ngo Anita ndetse na Emile bagiye kuba bahura, nkubwire n'ikintu uwo bita Emile agiye kuba yakora, cyane yuko ari ikintu kigiye kuba cyatungura Nyantambara, ndetse kigatera ubwoba Nyantambara ndetse na Fabien ndetse na Arere, dore ko ahangaha navuga ko na Are nawe ibyo biraba birangiye. Rero mbere yuko dukomeza, ndagira ngo manze wumve aka karirimbo ngo bita Emile yaririmbiye Anita, amubwira ati: ndagukunda cyane. Twagiye nawe wumva aka karirimbo, nurangiza utubwire uko wakumvisha, nimba wumvisha ari indirimbo zisa, niba wumvisha ari indirimbo kuko iyi ndirimbo koko nimba ari nziza koko nk'uko uyu Emile yaririmbaga afite agahinda gakomeye cyane, ndetse abumva yuko afite urukumbuzi rwinshi rufitiye Anita. Ndagira ngo nawe umanze uyumve, kuko ni indirimbo bita Emile yaje kuba yakwicarana munsi y'igiti afite agahinda gakomeye cyane, agatangira kuba yaririmbira Anita. Twagiye. Nshaka numbone, umbabarire mugenzi, ntabwo bizabarokokwa ntahorana iyi si iravuna, tuyirukankamo dushaka. Ngira ngo nawe wamajije kumva yuko ari indirimbo bita Emile yaririmbiye Anita, amubwira ati: nunshaka numbone. Umwumva ko ari akaririmbo, ndetse yari afite agahinda kenshi, yumva yuko afite urukumbuzi rwinshi. Ese noneho bizagenda gute? Anita ndetse na Emile bazongera kuba bahura? Niba wumva yuko Anita ndetse na Emile bazongera kuba bahura, ndetse bakongera bagakundana bigacika, jya muri comment wandikemo amen amen, utwereke yuko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izahuza Emile ndetse na Anita bakongera guhura, dore ko navuga yuko icyo Imana yateranyije nta n'umwe wabasha kugitandukanya keretse urupfu rwonyine. Nabwo urupfu hari igihe ruza. ruza ugasanga nabwo bararucitse. Ese noneho bizagenda gute? Kangahe ibintu bigiye kuba byajya noneho, kangahe ibintu bigiye kuba byahindura isura noneho ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ko navuga ko ahangaha bita Emile agiye kuba yakora agashya, ndetse Emile agiye kuba byatungurana cyane. Emile agiye kuba yajya gucicisha Anita, ndetse agiye no kuba yakwihorera kuri Rugemwe ndetse na Fabiola. Ndiko navuga ko ubugome Fabiola yakoreye Emile, Emile yabubitse mu mutwe ndetse atigeze anabyibagirwa. Urumva ko rero ahangaha ngo bita Kamarade ndetse na Emile bagiye kuba bajya kwihorera kwa Rugemwe, bagiye kuba bafata nyina ntambara ndetse na Fabiola, ubundi babahe isomo rikomeye cyane, ubundi banacikisha Anita. Anita agiye kuba yakwibana na Emile ahantu kure cyane. Ese nawe urumva bishyigikiye yuko Emile ndetse na Anita bacika bakajya kwibanira ahantu kure cyane, bakiberaho banezerewe ndetse bameze neza? Nimba kuko ari icyo wifuza, jya muri comment tubwire koko nimba nawe ubyifuza cyangwa utabishyigikiye, kuko ahangaha navuga ko uwo bita Emile agiye kuba yakora agashya cyane, kandi uwo bita Emile agiye kuba yatunguranya ntambara ndetse na Fabiola. Numva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byo, numva ko noneho ahangaha ino filime yacu igiye kuba yagera hiryoshye cyane, noneho ibintu bigiye kuba byahindura isura. Se noneho biraza kuba byagera gutanga uwo bita nyina ntambara ari bwaze kuba yabikoreye kino, noneho ahangaha uwo bita Fabiola ari bwaze kuba yabigenza gute? Ko navuga ko ahangaha uwo bita Ari batari bwaze kuba bamukira cyane, yuko ahangaha Are nta bintu by'imikino. Are yabwiye nyina ntambara ndetse na Rugemwe ati: "Nanita nataramuka atabaye uwanjye, mwese nzabivugana, mwese nzabica." Ngira ngo abonye ko ahangaha ibintu byose bihindura isura, ndetse uwita Fabien ndetse na Rugemwa bagize ubwoba bukomeye cyane. Ngira ngo wabonye ko ahangaha bati bagatitira bakene no kwinyara. Rero navuga ko ahangaha bita Are agiye guhita abura Anita, ubundi Are mugahita mubona yuko nta bintu by'imikino, kandi agiye kuba yatera Fabien ubumuga bukomeye cyane. Fabien agiye kuba yatangira kuba yagendera mu kagare. Ese noneho bizagenda gute? Kangaha navuga ko ibya nyina ntambara ndetse na Fabien byose bigiye kuba byajya hanze, noneho ko ahangaha bigiye kuba byabacanga, noneho ko bagiye kuba bakwirika imisozi, ko bagiye kuba basaba uwo bimye cyane, yuko navuga ko bagiye kuba basaba uwo bimye, navuga ko bagiye kuba bajya gusaba imbabazi Iribagiza. Ese wowe ubaye uri Iribagiza, wowe ubaye Iribagiza, wakwemera kuba waha imbabazi Rugemwe ndetse na Nyantambara? Wabaha imbabazi ukabababarira? Nawe ujya muri comment tubwire nimba koko wababarira Rugemwe ndetse na Nyantambara, bitewe n'ibintu wagiye ubona bagiye bakorera Iribagiza, twirengagije yuko bishe papa we ndetse bafashe na mama we bakamugira, Rugemwe yafashe mama we akamugira kuriya. Tubyirengagije byose, uko wabonye bamufataga ndetse n'ibyo wabonye nyina ntambara yakoreraga uyu Iribagiza, urumva Iribagiza akwiye kuba yagira gutya agaha imbabazi nyina ntambara? Rero nawe jya muri comment tubwire koko ubaye uri Iribagiza wakora iki. Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryo, ibintu bigiye kuba byahindura isura, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byagera ku musozo, dore ko aribyo benshi mwifuza kandi aribyo benshi mukomeje kwerekana yuko mufitiye amatsiko, kandi mwifuza kuba mwabona Rugemwa ibyo birangira, mwifuza kuba mwabona Rugemwa ibyo byose yahishe, ibyo yanze ko bimenyekana byose bimenyekana. Gusa ndavuga ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byaba bombo karatinadi, ibintu bigiye kuba bijya cyane. Rero nyaboneka nawe niba koko wishimye kandi ukaba uri kubona ko ino filime yacu ikomeje kuba yagira iryoshye cyane, ndagira ngo urayikinga ino video twereke yuko nawe wishimye kandi wishimiye ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndabizi yuko ino filime ibasigira inyigisho nyinshi, kandi ino filime igenda ibigisha ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse igenda ibigisha no kuba mwakwihangana ndetse no kuba mwareka abana banyu bakifatira imyanzuro ikwiye mu buzima bwabo. Ese noneho bizagenda gute, kuko twamaze kubona ko aho ngaho bita Isimbi abayeho nabi, ko twamaze kubona ko ahangaha Isimbi agiye kubaho mu buzima atigeze amenyera habe na gato? Ese Isimbi ubuzima azabasha kuba yabamo? Isimbi ubuzima agiye kuba yabamo bwo kujya guhingira abaturage ndetse no kuba yatangira kumesa imyenda kugira ngo abone igitunga umwana we. Mboneraho no gushimira ababyeyi. Ababyeyi muri abantu b'agaciro, ababyeyi muri abantu b'agaciro kuri twebwe, kandi tuba tubibona ukuntu mugwanira intsinzi yacu, turabashimiye cyane. Mwamashije kubona ko ahangaho bita Isimbi akomeje kuba yavuga ati: "Nzakora icyo nshoboye cyose, icyo nzashobora cyose nzagikora, ndetse n'ibidashoboka nzagerageza mbikora, ariko umwana wanjye nzabone abayeho neza, nzabone umwana wanjye akure, kuko sinifuza yuko umwana wanjye yamva iruhande ngo ajye kure yanjye." Ese noneho bizagenda gute? Uru rugamba Isimbi atangiye azabasha kuba yarurwana ubundi arutsinde? Urumva ko noneho ahangaha hari ibintu bigiye kuba byariyo, numva ko ahangaha hariho biruzingiye. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kangaha ibintu bigiye kuba byajya, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byahindura isura. Mwamaje no kubona ko ahangaho bita Iribagiza kwakira yuko umuryango wo kwa Cyusa, kwakira yuko mama Cyusa ndetse na papa Cyusa bagiye kuba bagenda, ngira ngo ubonye ko byamugoye cyane. Ngira ngo umaze kubona ko ahangaha na Rukima nawe yahise aza kwa Cyusa, akabwira papa Cyusa ati: "Niba mugiye kuba mwagenda, numvishe ko mugiye kuba mwasubira muri Amerika, ndagira ngo munsubize inzu yanjye, nshaka ukundi kuntu mbigenza, nshaka abandi bantu nyishyiramo." Ngira ngo wese ubona ko ahangaha wita Iribagiza yaje yarakaye, Iribagiza yaje afite umujinya, abwira Rugemwe ati: "Ibyo mwavuze byose nabyumvishe." Ngira ngo usumva ko ahangaha Rugemwe yatangiye kwijijisha, akavuga ati: "Ndabona warakuze, wavuye mu mukobwa ushimishije." Gusa ahangaha Iribagiza yamubwiye ati: "Wari uzi ko ntazakura?" Sigira mujya muri comment nkomere amashyi, mbwira uvuga ati "Amen", kuko mwabonye ko ahangaha bita Iribagiza yahise asubiza Rugemwa igisubizo cyiza cyane, akavuga ati: "Wari uzi." Uzi ko nzaguma ndi umwana mu mutwe. Ngira ngo bisubona kanga Rugemwa byamucanze, Rugemwa agakanaguzwa, akabura amahoro, akabura ahari yitira. Gusanga Iribagiza yahise amubwira ati ibyo wigira byose, imitungo yo mu rugo yose ahantu iri ndahazi, ahantu imitungo yo mu rugo iri ndahazi. Rero ibyo byose bikwivugisha, ndagira nkumenyeshe ko iyi nzu ari iyacu. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yatera iyihe comment? Rugemwa ari bwaze kuba yavuga iki? Ndabizi ko aribyo namwe mutegereje kandi aribyo namwe mushaka kugira ngo mubone. Gusa ndagira ko noneho agace kagiye kuza ari umuriro, ndetse kagiye kuza ari uburyohe gusa, ndetse abenshi ndabizi ko kari bwaze kuba kabasetsa cyane, kandi ndabizi ko benshi kari bwaze kuba kabashimisha cyane. Wabwira ati nanganshoreje njye mwabanye kuri mikoro ushatse wanjye Ataki Blaze. Ariko mbere yuko nsoza, aragira ngo manze nkwisabira akantu gatoya cyane, nimba ntacyo bigutwaye. Ndabizi ko nta n'isegonda byagutwara cyangwa ngo ukiri ikintu na gito uhomba. Nyaboneka gerageza upyonde kuri subscribe kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi urusheho kuba wadutera inkunga, kuko subscribe yawe ni ikintu gikomeye cyane kandi ni ikintu cy'agaciro kuri twebwe, ni ikintu kidushimisha cyane, kuko nicyo kintu mba mbitezeho akenshi, ndetse n'urukundo rwanyu ngenda ndubona, like zanyu ndetse na comment zanyu mbaye bashimiye. Gusa nimba nyaboneka utari wakanda subscribe, gerageza ube mu ba mbere uyikande kugira ngo ibintu birusheho kuryoha kandi ibintu birusheho kuba byakomeza kugenda bijya imbere. Kandi ndagira mbizeze yuko ejo bundi ngiye kuba nabakorera surprise, ndetse ngiye no kuba nabatungura cyane. Ngiye kuba natangira kubashyiraho ibihe bya gift, ndetse ngiye kuba natangira kubashyiraho ku bantu badukurikirana cyane. Ngiye kujya mbatungura ndetse mbakubita utuntu tw'amagift, ndetse ngiye mbakubita n'utuntu turi aho ngaho dusekeje ndetse n'utuntu twiza cyane. Ndagira mbabwire ko n'ejo bundi ngiye kuba nanyarukira ahantu ino filime Inzira y'Umusaraba ikinirwa, ubundi tubashe kuba twareba ukuntu biba byifashe, tubashe kuba twareba kuri set ubundi biba bimeze gute. Mbabwira ati nanga nshoje, gira bakunda cyane kandi bahoza ku mutima. Jye mwabanye nyita Tiki Blaze. Ciao ciao.